Dutangiranye n'umugabo hano yari arimo guca inyuma umugore we, barakwereka n'umugore yaje yishimye, gusa ageze mu nzu aho yasanze umugabo wari kumuca inyuma. Muri ako kanya umugore impapuro yari afite zaramucitse ndetse akandagira telekomande ya televiziyo ihita itangira kwiplayinga cyangwa se gukina indirimbo. Abari bari aho ngaho bahita bikanga. Umugore yabonye yuko bashobora kuba bamuvumbuye, ahita aza yirukanka yihisha mu kimatera kiri aho ngaho hafi y'urugo rwabo aho bajugunya imyanda. Ariko nanone ntiwibagirwe yuko ari urupapuro rumucitse rukikubita hasi. Umugore yasigaye ahengereza ngo arebe niba umugabo we yaba yamukurikiye. Umugabo arangije aravuga ati ariko nta muntu numvise ukikahara. Uyu mugore wundi bari kumwe twakita inshoreke aravuga ati nta muntu uhari yewe, ati nawe ushobore kuba uri kwikanga umugore wawe. Umugabo gusa yikanze umuntu, yahise aza azimya televiziyo ndetse abona aho ngaho hari urupapuro ruhasigaye. Urahanga yaramubaje ati none se urwo rupapuro n'urwiki? Umugabo arangije aravuga ati sinzi ukuntu uru rupapuro ruriho cyangwa se iki cyangombwa cy'ubutaka cya Tatiana kigeze hano, bigaragara yuko umugore wari we witwa Tatiana. Uyu mugore w'inshoreke yarangije aramubwira ati none se wishimiye kubika ibyandiko bigaragaza yuko imitungo yose irahari y'umugore wawe? Barakwereka muri ako kanya twigarukire hanze, hari umunyamyanda uriyo cyangwa se abangabo bagenda batunda imyanda. Yaraje rwose aje gutunda imyanda hano, mu kwitegereza yasanze banazemo matera. Ku muntu nk'uyu nguyu w'umukene iyi ngiyi aba ari imari ikomeye cyane. Umugabo uraha yahise avuga ati shimwa mana, ati iki gihe cyose nari maze, ati ubu ngubu nibwo ubonye ko rwose nkwiriye matera, ati ushimwe pe. Umugabo uraha ngaha bigaragara yuko nta na matera agira yo kuba yararamo. Gusa wibuka yuko muri iyi matera hihishemo umugore bita Tatiana ndetse uri kwihisha umugabo we asanze amuca inyuma. Umugabo yaraje araterura aravuga ati ariko se matera ni gutya zisanzwe ziremera? Ati ngiyi kubera iki iteye gutya? Ariko nta gitekerezo yigeze agira cyo kuba yarebamo ngarebe ngo ni igiki gihishemo. Umugabo uri hano nawe arangije aravuga ati sinari nzi ko ibi byandiko yaba kibifite pe. Ati numvaga ambwira ngo yarabibuze ndetse ni nayo mpamvu yajyagama avuga ati ntabwo twahita duhindura. Barakwereka urahanga Yesu avuga ati byange bikundi Tatiana ashobore kuba ari ahangaha, atereka nsohoke ndebe ataba yatubonye. Barakwereka umugabo yasohotse aho ngaho asanga wa mugabo uri gutunda imyanda arimo kurwana na matera. Usebuke iyi matera irimo nde? Tatiana umugore w'uyu mugabo. Uyu mugabo wa Tatiana yaraje avuga ati yewe, ati se kuva ryari wowe kandi wiba matera? Ati ugiye kuvuga yuko iyo matera ingana gutyo ati ari yo kuya mu myanda? Ibuke iyi matera irimo umugore we. Umugabo uraha yatangiye gutonganya uyu nguyu utunda imyanda amubaza aho yaba yibye matera. Uraha aramubwira ati ariko ngiye nyikuye hariya, ati rwose nta hantu na hamwe nigeze nyiba, ati bayizanye bayijugunya hariya mu myanda niho nyikuye, ati ndakubwiza ukuri pe. Umugabo uraha yatangiye kuvuga ati ndabazi mwebwe, ati muri ibi bintu mwibye mugahita mubishyira mu myanda mwarangiza mukabeshya ngo rwose ni imyanda mwatoraguye. Umugabo wa Tatiana bigaragara yuko atari umuntu mwiza, yaravuze ati none se ubundi ko mbona aho ngaho habihimbye, ati haba harimo iki? Ati cyangwa sha wahishe umugore wanjye Tatiana? Umugabo uraha ngaho ari gukeka yuko umugore we yaba amwihishe muri iyi matera, kandi koko niko bimeze, umugore we ntihari. Kumbe umugabo mu guhindukira hano inyuma yabonye hari imodoka nshyashya, mu kuza kureba hano imbere yasanze umugore we ariyo yaguze ndetse yayanditseho izina ry'uyu mugabo Carlos. Urebe nawe umugore hano yaravuye kugura imodoka yiguriye umugabo we, ndetse mu kwinjira mu nzu asanga umugabo we arimo kumuca inyuma. Muri ako kanya akibona imodoka yahise abwira umunyamwanda kwigendera, avuga ati ibyo bintu bitware rwose, ndetse ahita afatana cya cyangombwa cy'ubutaka cya Tatiana akijugunya mu myanda iri aho ngaho. Asigara ashimishwa n'imodoka iri aha ngaha, avuga ati mu by'ukuri ni jye warongoye, ati abandi bose barabeshya. Bigaragara yuko uyu mugore we yacaga inyuma ndetse yaraje yamuguriye n'imodoka, ndetse bisa nkaho uyu mugabo wa Tatiana Carlos atabanaga n'umugore we. Barakwereka wa mugabo utunda imyanda nawe yaje asunika ikigare cye kirimo matera. Gusa wibuke iyi matera irimo nde? Irimo Tatiana. Barakwereka no rwose umugabo yatangiye kurwana no kuba yaterwa ikimatera kiri aha ngaha kiraremereye cyane, ndetse ari kwibaza impamvu iyi matera yaba iremereye gutya, icyo atazi nuko harimo umuntu. Barakwereka umugabo uri aha ngaha bigaragara yuko ari ba bantu ba homeless batagira n'ahantu bibera, yibera mu kantu k'akagonyi kari ku muhanda, ndetse n'ibiti yashinze arangije ashyiraho ihema. Ubona yuko nta hantu na hamwe agira ho kuba. Kumbe bigaragara yuko umugabo uri aha ngaha utagira haba ndetse wirwa atunda n'imyanda, afite umwana mutoya kandi w'uruhinja. Mu bigaragara nuko umugore we yamutanye umwana. Umugabo uri aha yatangiye kubwira umwana we aseka ati mwana wanjye rwose ishime guhera uyu munsi tugiye kujya turara kuri matera.
kumwe muri ako kanya yagiye kubona abona muri matera havuyemo umugore, arangije aravuga ati wowe se kandi uvuye hehe? Umugore uraha aravuga ati unyihangarire rwose kuba nakugoye, ati ntabwo napangaga kukwikoreza ibiro byanjye byose. Umugabo uraha ngaha arangije aravuga ati ariko se si wowe Tatiana numvaga rwose umugabo w'umukire hariya hirya ambwira ati waba wihishe muri iyi matera? Ubu ntabwo ari wowe? Ati cyangwa imbe nkoza amahano, ati nzanye umugore w'abandi. Umugore uraha yaramubwiye ati nta mahano wakoze, ati ndetse uranabaye uranyijije, ati nabuze uko nihisha umugabo wanjye, ati muri aka kanya ntabwo nshaka kuba nahura n'umugabo wanjye, ati ntabwo ndi muri kondisiyo nziza yo kuba nahura nawe, ati rero sinshaka yuko amenya ko naje, ati ndashaka ngo akomeze amenye yuko ndi mu kazi. Umugabo uraha arangije aravuga ati rero ntabwo nari mbizi yuko ndi gutabara umuntu, ati ngewe nari nishimishijwe yuko rwose nitoraguriye matera yo kuba nararaho ngewe n'umwana wanjye, ati naho iby'ibibazo byawe, ati rwose ni ibyawe nyine, ati ubu hano nanjye mba nifite ibibazo byanjye, ati ndetse mba ndi kurwana no kureba yuko nakuza umwana wanjye, ati rero ntabwo najya kwivanga mu bibazo byawe ndetse n'umugabo wawe, cyane ko mwebwe muri n'abakire rwose mutari kuri level yacu. Umugore uraha yaramubwiye ati se kubera iki wavuga gutya? Ati twese turi abantu bamwe, ati ikindi kandi ndagushimira kuba untanabaye. Umugabo uri hano arangije aramubaza ati none se biragenda bite niba udashaka guhura n'umugabo wawe kandi nanone ukaba uri hano? Njyewe nanzu ngira ngo ndibuze kugucumbikira, ndetse ahantu nibera ni aha ngaha ku muhanda, none wagiye ukajya kureba umugabo wawe, ese hari ikibazo kibirimo? Umugore uraha arangije aravuga ati umugabo wanjye nari maze igihe kinini ndi mu kazi, ati ndetse ndaje nje kumureba aribwo ubonye n'ira modoka iri hariya nari muguriye, ati ndetse nahenzanye n'ibyangombwa by'ubutaka ngira ngo nawe asinye rwose ibintu byose mfite tubigabane, kuko ntabwo byari binshimishije kubana n'umugabo imitungo hafi ya yose ari iyanjye. Umugabo uri hano arangije amubwira ati none bivuze ngo ira modoka yari iri hariya ni uyimuguriye ndetse wari uzanye n'ibyangombwa by'ubutaka ngo umugabane, hanyuma usanga umugabo wawe uri kuguca inyuma? Umugabo uraha ngaha arangije aravuga ati mu by'ukuri ati ndumva umugabo wawe yaguhemukiye bikomeye cyane, ati ntabwo wajya kumureba, ati ariko se nanone urumva hano naguhisha hehe ngewe niba udakeneye guhura nawe aka kanya? Umugore ati humura rwose, ati ndaza kuba ndi hano by'umunsi umwe cyangwa ibiri, ati manze nekereze icyo nakora. Umugabo yaramubwiye ati rero niba ntacyo bigutwaye, ati rwose waba uri aha ngaha. Umugabo uraha yumvise umugore uraha yahuye n'akarengane gakomeye cyane, ibaze ko nawe umugore yari avuye kugurira umugabo w'imodoka ndetse azanye n'ibyangombwa by'ubutaka ngo umugabo asinyeho nawe babifatanye, ariko mu gushyika mu rugo yasanze umugabo uri hariya afitemo undi mugore mu nzu baryamanaga, bivuze ngo uyu mugore yari amaze iminsi atari mu rugo rwe. Barakwereka hano ni uko nguko umugabo w'umukene ndetse wibera ku muhanda yafashije umugore w'umukire akamuha icumbi, ndetse amubwiye yuko arahaba umunsi umwe cyangwa ibiri. Barakwereka ibyacu ntibyatinze, bigaragara yuko umugabo we yemeye akarara hanze, ndetse umugore Tatiana niwe wararanye n'akana ka wa mugabo tutaramenya izina rye, gusa utoragura imyanda ku muhanda niwe wararanyemo n'akana ke hano. Barakwereka Tatiana hano yarabyutse mu gitondo asanga umugabo yagiye ndetse akana kari karimo kurira. Umugore hano yaribaje ati se uko uyu mugabo n'aka kana hano, ati ubu aka kana kazabaho gute cyangwa kazakura gute? Yarabyutse ngo arebe umugabo, arebe yuko amubona hafi aha ngaha, amubaze ukuntu umwana we ari buze kubaho cyangwa se icyo ari buze kurya. Kumbe umugabo aba yazindutse mu gitondo cya kare cyane yagiye gushaka amafaranga ku muhanda. Barakwereka umugabo bari aha ngaha ku muhanda ari gusenga asaba Imana ngo arebe yuko aza kubona icyo kurya ndetse yabona amafaranga makeya yo kuba yagurira umwana w'amata. Bigaragara yuko umwana bamumusigiye ari uruhinja. Barakwereka Tatiana nawe yateruye akana arangije aza guhiga papa w'akana ku muhanda. Kumbe barakwereka akimubona ndetse papa w'umwana nawe yarabonye imodoka y'umukire iparitse aho ngaho arangije ayirukaho. Umugore nawe mu kubona imodoka iparitse aho ngaho uriya mugabo agiye kwirukaho yabonye ari ya modoka yaguriye umugabo we, arangije aravuga ati uriya si Karirosira? Umwe barakwereka uwo baguriye imodoka ari kuyiryohamo n'abandi bagore. Barakwereka wa mugabo w'umukene yaje amutakambira avuga ati ndakwinginze nyakubahwa, ati rwose ntabwo uri buze gutinda, atereka imodoka yawe nyiguhanaguye by'akanya gato. Umugabo uri aha ngaha rwose ngo ni Karirosira yahise amubwira ati ngaho gira vuba ndimo kwihuta. Kumbe barakwereka Karirosira na wa mugore w'inshoreke bari aho ngaho rwose bari gusomana. Barakwereka umugabo uri aha ngaho w'umutindi rwose yakomeje ahanagura imodoka ndetse yaramubwiye ko agiye kugira vuba. Kumbe mu kureba umugore uri kumwe na Karirosi yaravuze ati Natasha, ati se bishoboka bite yuko umugore wanjye Natasha
kumbe bivuze ngo uyu mugabo Karirosi umugore ari kumwe nawe bita Natasha ni umugore w'uyu mugabo w'umukene ndetse ni nawe mugore wamutanye umwana. Bivuze ngo uyu mugabo w'umukene tutaramenya izina rye ahuje ibibazo n'uyu mugore ngo ni Tatiana. Barakwereka Tatiana yamusanze hano arangije avuga ati wowe se ko wari urimo kwihisha umugabo wanjye n'ikibazo cye. Umugabo arangije amubwira ati mu by'ukuri ni wakiyumvisha ibyo mbonye. Ati mbonye umugore wanjye ari mwiriya modoka ati ndetse ari gusomana n'umugabo wari urimo. Bivuze ngo uyu mugore w'umukene nta nubwo aramenya uyu mugabo w'umukene nta nubwo aramenya yuko umugabo abonye ari gusomana n'umugore we ari umugabo w'uyu mugore bari kumwe ngo ni Tatiana. Tatiana arangije amubwira ati ihangane ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe. Ati ndetse nanjye ni kimwe n'ibyambayeho. Ati nanjye umugabo wanjye Karirosi ubwo nasangaga ari gusomana n'undi mugore ati rwose kubyiyumvisha no kubyakira byarananiye. Umugabo uri hano yaravuze ati ariko se gute hakibaho abantu bafite imitima nk'iyo ngiyo ku buryo koko antana umwana ungana gutya yarangiza akajya kwirwa asomana n'abandi bagabo. Umugabo ariko nanone agakomeza yigaya avuga ati sinanamurenganya ariko nanone njye nta kintu na kimwe nari mfite cyo kumuha. Ati ndetse nta n'imodoka nageraga yo kuba namutwaramo. Ati rero sinakirirwa mbimurenganyiriza. Ati ariko mu by'ukuri birambabaje pe, ibaze kuba yarataye umwana nk'uyu nguyu ungana gutya yakabaye yaramwonyeje nibura agakura. Umugore hano yaravuze ati rero ibingibi sinatuma bikomeza kuba. Ati rwose byihanganiye by'igihe gito. Ati ariko yaba umugabo wanjye cyangwa se n'umugore wawe ati bombi tugombe tubigishe isomo. Wumve ni uko nguko umugore w'umukire yatangiye kunga imbaraga n'uyu mugabo ahangaha tutaramenya izina rye. Umugabo uraha yamuwaje ati none se bariya ni irihe somo wabigisha? Ati rwose bariya ni abakire baturenzeho. Icyo atazi ni uko aba ari kwita abakire iriya modoka rwose uriya mugabo arimo ni uyu mugore wayimuguriye. Barakwereka muri ako kanya umugore yahise afata telefone arangije ahamagara umugabo we. Arangije abwira umugabo bari kumwe ati humura wenda kwereka uko biri buze kugenda. Barakwereka muri ako kanya umugabo yabonye bamuhamagaye ahita aparika imodoka ku ruhande. Arangije aravuga ati ndakumva sheri. Bivuze yuko uyu mugabo ntago abizi ko umugore we yamuvumbuye. Umugore nawe arangije arijijisha aramubaza ati se Imana nakoherereje yakugezeho? Umugabo ati cyane rwose Imana yangezeho. Ati ndetse narayikunze. Ati none se uzava mu kazi ryari ngo utahe muhira? Icyo atazi nuko umugore yari atashe ndetse yanamuvumbuye. Umugore arangije amubwira ati navuye mu kazi ahubwo ati ndi hafi gushyika imuhira. Ati se none ntabwo uri buze kuntura muri iyo modoka yanakuguriye? Ati ndetse mufite n'indi surprise. Ati rwose hari ikindi kintu cy'ingenzi nshaka kuguha. Umugabo arangije avuga ati nanjye ndaza kubyishimira. Ubwo ni Karirosi gusa umugore bari kumwe bita Natasha w'inshoreke akamureba nabi kuba ari kuvugana n'umugore we. Barakwereka hano Tatiana yakomeje amubwira ati rero vayo ndebe. Ati rwose duhure ndetse hari icyo kintu cy'ingenzi nshaka kuguha. Ati ikindi kandi ndagira ngo rwose ntuze gutinda. Ati narambiwe gutegereza pe. Ati nari nabuze uburyo ndibuze kugufatisha ntabwo telefone yawe yari iri ku murongo. Barakwereka muri ako kanya yahise amukupa. Umugore uraharangije amubwira ati humura wowe. Ati rwose umugabo wanjye ngiye kumwishyura ibyo yakoze byose. Ati ndetse n'ibyo yagukoreye agutwarira umugore nabyo ndibuze kubimwishyurira. Barakwereka muri ako kanya umugabo uraha yahise abwira Natasha inshoreke ye. Ati Natasha rero ugiye ko uvuye mu modoka ngiye kureba umugore wanjye. Natasha arangije aravuga ati none unkoresheje ibyo unkoresha byose umugore wawe araje urantaye. Umugabo uraharangije avuga ati none se umvaga tuzabana by'igihe cyose? Ati umugore wanjye araje kandi wibuke umugore wanjye ni buri kimwe ndetse n'iyi modoka ndetse n'inzu byose tubamo nibye. Ati rero wowe usohotse mu gihe umugore wanjye avuye mu kazi ati ahubwo usenga Imana umugore wanjye yongera asubire mu kazi vuba. Ati nibwo nzaza kukureba. Urebe Natasha gusa yasigaye arakaye avuga ati umugabo w'ikigoryi gusa gute wankoresha iki gihe cyose warangiza ukansohora gutya ngo umugore wawe araje? Barakwereka Natasha nuko nguko ibyo byamurangiriyeho. Wibuke Natasha yataye uriya mugabo w'umukene ndetse amutana n'umwana akurikiye uyu mugabo w'umunyamafaranga. Icyo atarazi nuko umugabo nawe amafaranga ayakura ku mugore we ari we uriya Tatiana. None abaciwe inyuma bombi bahuye ndetse bagiye n'umugambi wo kuba babibohoreraho. Barakwereka muri ako kanya Natasha yasigaye ahangaha byamucanze yibaza icyo agiye gukora. Avuga ati kiriya kigabo kirankoresheje none dore uko kinsize. Ati se ubu ngubu koko ndibuze gusubirayo mvuga ngo iki? Ati sinzi ibintu ndibuze kubwira Pierre. Wumve uriya mugabo w'umukene bivuze ngo bamwita Pierre ariko umugore uraharangije avuga ati ndabizi Pierre. Ati rwose nambona nsa neza gutya. Ati cyane yuko yaranankumbuye. Ati ndabizi yuko ari buze kunsamira hejuru. Ati rwose ntabwo yatinyuka kunsubiza inyuma.
ati ikindi kandi ati rwose Karirose umugore we namara kugenda ati nzongera nisubiririyeyo, ati n'ubundi ni iby'igihe gito, ati umugore wa Karirose aze ari buze guhita agenda. Wibuke umugore wa Karirose ari kuvuga ninde? Ni uyu nguyu Natasha. Barakwereka Natasha uko yagahamagaye n'uyu nguyu nako Tatiana. Barakwereka Tatiana uko yagahamagaye Karirose yaje hano kumutwara. Arangije aravuga ati rwose mugore wanjye nkunda vayo wicara ahangaha. Icyo atazi nuko uyu mugore yamuvumbuye. Umugore ahangaha yatangiye kumuvugisha rwose aseka yijijisha, ubona yuko nta kibazo na kimwe afite. Karirose nawe akavuga ati ndabyishimiye pe. Tatiana yaramubwiye ati rero Karirose ati ndagira ngo rwose usinye ahangaha, ati guhera uyu munsi ubutaka bwanjye nawe tubufatanye. Gusa barakwereka ntabwo ari iby'ubutaka ahubwo ni igipapuro cya divorce. Bigaragara yuko uyu mugabo ngo ni Karirose nta n'ikintu yitayeho, nta nubwo yigeze asoma. Bigaragara yuko yizera umugore we. Kumbe muri ako kanya Karirose akimara gusinya, barakwereka inyuma ye hahise haza umupolisi ndetse haza na Pierre n'umwana we. Muri ako kanya barakwereka Tatiana yahise amubwira ati Karirose we ati ibyanjye nawe reka guhera uyu munsi birangirira. Arangije avuga ati birangire gute se kandi sheri? Barakwereka muri ako kanya Pierre nawe yahise avuga ati dore rwose nguyu uwantwariye umugore ndetse akamutwarana n'udufaranga dukeya twanjye nayo nifitiye. Barakwereka hano Karirose yatangiye kuvuga ati none se ko nari nsinye yuko imitungo ngiye nawe tugiye kwifatanya, uyu mugabo wamwishyuye udufaranga twe dukeya ariko nshinza ngo namutwariye n'umugore ubundi bikarangira. Bigaragara yuko uyu Pierre umugore wajya kugenda yamucucuye n'udufaranga twose yari yifitiye, ndetse mu bigaragara nta nubwo Pierre yabaga ku muhanda ahubwo yahabaye ubwo umugore we Natasha yari amaze kumusiga asanze uyu nguyu Karirose. Barakwereka uyu nguyu akivuga ati none se ko nari nsinye yuko dufatanije ubutaka. Umugore we yahise amwereka arangije avuga ati dore ngibi ibyo wasinyiye Karirose we, ati ngewe nawe rwose twahanye divorce, uhereye uyu munsi ntabwo ukiri umugabo wanjye habe na rimwe. Umugabo urahangaye yahise amubwira ati mu by'ukuri ati Tatiana urakoze pe, ati wenda sinakabaye nkushimira yuko wirukanye umugabo wawe cyangwa se umukuye mu buzima bwawe, ati ariko nibura uramureye, ati rwose uramugabe yadashuka umugore wanjye twakabaye tukiri kumwe, ati ariko nubwo umugore wanjye nawe ntamwita umwere, ati nawe ntabwo yarankwiriye. Na Tatiana urahangaha yaramubwiye ati ibyo nkoze byari ngombwa, ati ndetse n'uwo mugore wawe wimushimagiza nawe ntabwo yagombaga kuguta, iyo usa ari umuntu muzima yari kwemera ubukene mukabubanamo. Gusa Pierre urahangaha arangije amubwira ati none se Tatiana ati ibintu wavuze wari ukomeje, ati uri kubona njye nawe ntabwo duhuje, ntabwo rwose twabana ngo bikunde, ati ikindi kandi sinzi niba utazabyicuza kuba warafashe umugabo w'umukene nkanjye ngo wemere kubana nawe ndetse wemere no kurera umwana utagize iki utabyaye. Mu bigaragara nuko uyu nguyu Tatiana yasabye Pierre yuko bibanira ndetse akamufasha no kurera uyu mwana kubera yuko bihuriye mu minsi mikeya cyane, akabona ko Pierre ari umuntu mwiza. Barakwereka muri ako kanya yaramubwiye ati Pierre ati ibi ngibi ntubigireho ikibazo. Mu bigaragara nta nubwo Tatiana ndetse n'umugabo we bari bahuriye mu rugo, ahubwo bari bahuriye ahantu mu gahoteli. Barakwereka muri ako kanya Tatiana ndetse na Pierre bahise bafata imodoka ngo bigendere. Kumbe barakwereka Natasha nawe yasubiye hahandi ku muhanda aho Pierre yabaga ndetse n'umwana we aho yabasize. Barakwereka hano yaragize ngo ni wa mugabo Karirose uzanye ya modoka kumufata atangiye kwishima. Kumbe mu kujya kubona yabonye Pierre umugabo we cyangwa se uwahoze ari umugabo we ari we usohotse mu modoka. Umugore urahanga ngo ni Natasha byaramubabaje cyane kubona Pierre azanye n'undi mugore, arangije aribaza ati se bishoboka bite kandi. Barakwereka Tatiana nawe yaje guhagarara impande ya Pierre. Natasha urahanga arangije aravuga ati none se Pierre usigaye ukora akazi kandi ko gufasha abagore b'abakire bakaguhemba. Tatiana urahanga yaramubwiye ati none se undi Pierre ati niki wowe umuziho. Muri aka kanya Natasha atangira gusakuza avuga ati none se aka kanya ugiye uraranye n'umugabo wanjye cyangwa se aka kanya gatumaranye n'umugabo wanjye utangiye kumundusha. Pierre arangije avuga ati Natasha ati rwose nta burenganzira ufite bwo kongera kunyita umugabo wawe, ati narakumenye, ati ndetse n'ibyo wakoze birahagije, ati ahubwo sinzi impamvu yakugaruye ahangaha. Natasha arangije avuga ati ati umaranye igihe gito n'uwo mugore w'umukire none utangiye kumva urenze, utangiye kumva uri umuntu ukomeye. Pierre arangije amubwiye ati rega ngiye nandukanye nawe, ati ngiye ntabwo nkururwa n'amafaranga cyangwa se ntabwo njyanwa n'amafaranga. Natasha arangije avuga ati none se ibyo ngibyo uri kuvuga bihuriye he? Ati ngiye rwose nari nagarutse hano mu rugo rwanjye, ati ndetse nje kureba umugabo wanjye n'umwana wanjye. Pierre arangije amubwiye ati none se wari uzi yuko uzajya ugenda uko wishakiye ndetse ukagaruka uko wishakiye? Ati ngewe ntabwo ndi umubyeyi wawe ku buryo
uzagenda ukaba ikigoryi wagaruka rwose mwongera nkakwakira kubera yuko atari njye wakubyaye. Natasha arangije aramubwira ati none se ubundi urakeka ari iki cyahindutse, ati cyangwa se urakeka kuza ari uko njye mukunze. Pierre arangije aramubwira ati rero icyo nakubwira, ati rwose aho ngaho niba ukeneye kuhaguma ati uze kuhaguma, atari kuri buhaguma uri wenyine kubera ko guhera uyu munsi ati njyewe ntabwo nyiri uwawe pe. Barakwereka hano Natasha yatangiye kumva ibintu birisiriye mu bigaragara, yahise amenya yuko Pierre atakiri kumwe nawe ndetse n'ubuzima bwe bwahindutse, atangira kumwinginga avuga ati ariko Pierre ati ibyo ngibyo ntabwo wabinkura, ati yuko yuko kandi uri umugabo wanjye. Pierre yaramubwiye ati okay, ati dore ngiyo inzu wansigiye, ati rwose nanjye ndayiguhaye yiberemo pe, ati guhera uyu munsi ati umwana wari waranze ukeneye yuko apfa, ati yabonye ubasha kumwitaho, ati kandi umubyeyi si wabyaye umwana, ati ahubwo umubyeyi ni uwareze uwo mwana, ati rero uyu mwana azakura atakwita mama we, ati guhera uyu munsi afite mama we wundi ndetse na papa we. Barakwereka Tatiana nawe yatangiye kumubwira ati ibyo ngibyo umubwira nibyo wakabaye umubwira. Barakwereka hano Pierre yiciriyeho ndetse na Tatiana batwara umwana yabyaranye n'uyu Natasha. Mu bigaragara Natasha nawe ibyo ntabwo byamugendekeye neza, hari ibyo mwabana mwe muba mugomba gufata imyanzuro mutazicuza. Barakwereka Natasha muri ako kanya yahise abona yuko na Karirose bitamugendekeye neza, abona yuko imodoka Karirose yagendagamo muri aka kanya ari Pierre uri kuyitwara. Natasha no yatangiye kwicuza yibaza ati mana yanjye ni ibiki nakoze, ati bigaragara yuko ubuzima bwanjye bundangiriyeho, ati irambwa ngo ndi Karirose, ati ntabwo yakabaye yaranjyanye muri ibi byose, ati se ubu ngubu koko ndibuze kujya, ati aka karuri nako ati njye ntabwo nabasha kukararamo. Gusa mu bigaragara n'ubundi nta yandi mahitamo afite, guhera uyu munsi ubu ngubu niwe ugiye gutangira noneho kujya asabiriza. Ahangaha filime yacu y'uyu munsi irangiriye, mwibutse gukanda subscribe wowe twabanye kuva ku ntangiriro kugera ku musozo. Bye bye, ndabakunda cyane.